hari insengero zitemera gusezeranya abadivorce. Apostle Liliane witeguye gusezeranya abadivorce. Na kubyitegura ndabasezeranya aho. Ako je na nabasezeranye. Bishop Brigitte witeguye gusezeranya abadivorce. Oya nge na nabasezeranye nyine se nko mu rusengero iwanje. Ndamufite aho zari n'umudivantiste. Yakoze divorce. Yari umudivantiste. Eh kandi n'umuterankunga wa korali yanje. Afite n'imirimo myiza. Ako bishop tukira aho. Wowe na Apostle Liliane dutanga itangazo kuri Kwizera Yesu TV ngo abantu abakobwa muri hanze y'igihugu abari burayi diaspora abo mu Rwanda Apostle Yani na Brigitte biteguye kubasezeranya. Ye niteguye kubasezeranya ni baze mbasezeranya. Ahubwo bazaza byanze. Imana igumugishe. Shuti bakunzi bakwizera Yesu TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Iki ni ikinyamakuru mpuzamahanga gifite icyicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kiyobowe na Dokteri Pasteur Kanyabigega Silas. Mwese rero aho muherereye mutwitegereza, turabasuje mu izina rya Yesu. Hanyuma rero munyemereye, turi kumwe n'abatumirwa batandukanye, turi kumwe na Poso Mukabadege Liliane, umuyobozi w'itoro umusozi w'ibyiningiro araryivugira ku giti kiwe. Turi kumwe na Bishop Mukanziga Brigitte, nawe arivugira itoro rye ku giti kiwe. Isanganyamatsiko rero tugiye kuganiraho na iravuga ngo mbese gusezeranya umukobwa utwite biremewe. Aha rero ndagira ngo tuhere kuri Apostle Liliane abanze asuze abamwitegereje, hanyuma atwibwire anakomereze. Urakoze cyane Pastor Yesu nk'umugisha ari kubanza unadusengere. Eh kandi Yesu akugire neza. Amena. Ndabaramukije mu mwese mutwitegereje kandi muri kutwumva. Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi Imana y'umwijiye bagire neza cyane. Nitwa Apostle Mukabadege Liliane nk'uko yabivuze umukozi w'Imana, ndi umushumba w'itoro umusozi w'ibyiringiro aho rikorera mu Rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye. Imana ibaho umugisha. Eh ntarakomeza byinshi cyangwa ngo mbashe kugira ikindi mvuga, mu nkundire munyemere dusenge Imana. Amena. Mana ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Uri Imana nkuru yo kubaho no kwizerwa no kwiringirwa, izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushimira imbabazi za n'ubuntu bwawe ugira, kuko uri umukunzi kandi uri umutabazi. Senge buri muntu wese ukurikirana iki kinyamakuru kandi ukurikirana iki kiganiro mu izina rya Yesu. Nkundira mvuga izina ryawe kubwe. Haleluya, haleluya. Reka gutabara kw'Imana kumubanza imbere mu izina rikomeye rya Kristo. Reka imbabazi zimwomeho. Data wa twese wo mu ijuru, ndasabye mu izina rya Yesu ngo ubwami bwawe buze, kandi buri muntu wese urwaye kubwa amagambo tumanuye mukiza mubera umuriro mu izina rya Yesu. Buri muntu wese abonaga ibyo bitagenda, Mana uhindura amateka n'ibihe mu izina rya Yesu. Buri muntu umvaga bidakunda byiringiro afite, turarema ibyiringiro mu izina rya Yesu, turacinzira mu izina rya Yesu. Ibitari biriho turabirema ngo nibibe mu izina rya Yesu. Turamanura ibitangaza byisukiranye ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Turica karande n'imivumo mu izina rya Yesu. Turavuga Imana, Imana Data wa twese, reka gukora kwijuru kuganze, dutegekere muri byose, kandi nyiringabo ijambo rimanutse ku buzima bwa wese ryumvirwe, rishorezwe n'ibitangaza bya n'imirimo muri byose nk'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaho umugisha, bahaye ikaze rero mu kiganiro. Twaje kugira ngo mufashwe, kugira ngo karandeze baveho, kugira ngo mubohorwe, kandi kugira ngo muve mu bwiza mujya mu bundi. Yesu abahe umugisha. Urakoze Pastor. Urakoze cyane. Twakire Bishop Brigitte nawe usuhuze abakwitegereza, ubabwire naho ukorera umurimo w'Imana. Imana iguhe umugisha Pastor. Aha nitwa Bishop Brigitte, itorero ni Power of God cyangwa se imbaraga z'Imana rikorera hano Kicukiro. Tubonye Imana ikora imirimo n'ibitangaza, tubonye Imana ibohora abantu, tubonye abantu baguwe neza kubera kumva Imana iri mu kubohora abantu bayo, Imana irimo guhindura amateka y'ubwoko bwayo. Mbese mvuge ngo kwizera Imana nta gihombo kirimo. Na televiziyo yitwa Kwizera Yesu TV. Kwizera Imana nta gihombo kirimo, kuyikorera ntago bikoze isoni, kuyikorera bitanga icyizere kibidafatika kandi bigafatika mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo abakorera Imana dufite amahirwe akomeye cyane. Imana iguhe umugisha Pastor Claude. Urakoze cyane Bishop Brigitte. Ndagira ngo mbaze nyakubahwa Apostle Mukabadege. Apostle biravugwa cyane kenshi tujya twumva amatorero ataramwe namwe atenga abakristo. Mukristo yasambanye, bamuteye inda, yarafite ubukwe,
umukristo ari mu rusengero no muririmbyi ku kintu runaka bakamutenga kubera izo mpamvu. Ese Aposto Liliani nk'umushumba mukuru w'amatorero ya umushumba mukuru w'amatorero y'umusozi w'ibyiringiro mu Rwanda ni mu Rwanda gusa cyangwa no hanze? No mu hanze ahagiye ari hose. Aha. Murakoze cyane. Wowe uravuga iki ku kijyanye no gutenga abakristo bari bagamije gusezerana mu itorero ry'Imana bafite ubukwe ariko nyuma yaho umushumba agahagarika ubukwe kubera yuko umusore yagize gutya avuye mu murenge n'urujya avuye mu murenge noneho kubera sinavuga ngo nirari ariko nirari ryaza kubera ko arariki umukobwa we nuvuga ngo afashe icyo bita avance babyita avance hanyuma mute yavase amaze kuyifata amutera inda batarasezerana mu itorero mu rusengero nyuma yaho itorero riramutenga. Ese wowe urabivugaho iki mushumba w'ubusozi w'ibyiringiro? Urakoze cyane kumbaza kuri icyo kibazo. Mbere na mbere ndagira ngo ubihaye akajambo kavuga ngo na avance. Na avance. Mbere na mbere nabanza kubwira ababikora ko ari amakosa. Ni amakosa gusambanya umuntu mutari abana ari amakosa. Ariko noneho turimo turavuga Imana ayo makosa yabayeho. Imbabazi z'Imana, imbabazi za Kristo, abana bacu baguye muri ayo makosa. Yego. Amakosa bakayisangamo. Bakisanga yarambagije umukobwa barakundana, n'abana baba mu rusengero, n'abana bakorera Imana. Yisanga mu makosa yuko baryamanye igihe cyo kuryamara cyari kitarangira akamutera inda. Yamara kumutera inda byagenda gute nk'umushumba uko nabyitwaramo. Njyewe umwana wanjye cyangwa undi umukristo yahuye n'icyo kibazo agatera umukobwa inda bategura ngo ubukwe, ndabanza muhamagare, nimara kumuhamagara cyangwa na wasange kuko njye aryemba ntanabizi kuko ibintu byose ntabwo ariko Imana ibivuga. Yego. Iby'Imana tumenye hagace gatoya none ntaraza atari ntambwa nsange ansange nk'umushumba w'umubyeyi we. Yego. Namara kunsanga ambwira ati mubyeyi wanjye kandi mushumba wanjye naguye mu byaha na fiance wanjye ndira ngo uyu turi kumwe. None twakoze icyaha cy'ubusambanyi tumaze kugikora none twisanze tunatwite umubyeyi wacu tuje gusaba Imana imbabazi. Icyo nicyo cya mbere. Ikindi cya kabiri turagusaba imbabazi nk'umushumba wacu, tunakwinginga ngo dusabire Imana imbabazi. Noneho hasigaye igisubizo cyanjye kuri abo bana. Icyo mbabwira ni iki? Ndabanza mbabwire ububi bw'icyo bakoze, mbaganirize mbabwire ububi bw'icyo bakoze, mbabwire uko kimeze, mbabwire nindangiza kubaganiriza mbabwire ngo Imana yo mu ijuru ibababarire, mbapfukamisha imbere yanjye n'imbere y'Imana. Nimara kubapfukamisha mbasengere mbahamagara imbaraga z'ijuru Uwiteka abeze kandi ababuhore. Narangiza abana tujya inama babwire n'ubundi mwateganya ngo ubukwe ryari. Bambwire bati twateganya ngo ubukwe kigiye n'iki. Ese ubundi niba atari mu rusengero rwanjye ari abantu bavuye ahandi kuko bijya bibaho ko bamwirukana mu rusengero rw'iwabo ngo yaratwise cyangwa baguye muri icyo cyaha bakamwirukana bakamurigira nk'igicibwa kuko abantu bazi ko turi ababyeyi bakaza batugana. Ndavuga uwavuye ahandi cyangwa uwavuye mu rusengero wanjye. Iyo ari uwavuye ahandi mubaza ko abatije mu mazi menshi nkamubaza n'ibyangombwa ko buri wese aba abifite. Noneho yamara kubinyereka tukiraho Aposto. Yego. Birashoboka burashoboka ko yabatijwe kera akagira gutya yenda nk'abajura bakaza kwiba mu nzu, umujura kiba yenda nka briefcase iyo cyangwa se mu gikapu abikamo urwo rupapuro rukaza gutakara kandi umushumba wamubatije akaba atamubona hafi akaba adafite icyangombwa kigaragaza ko yabatijwe ariko yenda yarabatijwe cyangwa satara nabatijwe kubera ngo yarabatijwe se adafite icyangombwa cy'uko yabatijwe wabigenza ute? Bibiliya ikintu tubwira cyangwa se ikintu natwe uko tubigenza ubundi umusaba abahamya babiri bemeza ko yabatijwe mu mazi menshi. Iyo afite abahamya ko yabatijwe mu mazi menshi nta mpamvu rimwe kujya kwirukanka ushaka umushumba kuko abaye atana batijwe umubatiza kuko ufite uburenganzira bwo kumubatiza. Iyo abonye abahamya ko yabatijwe rero ari umushumba wawe umubonye kumubona ngo umubaze bidashobotse abahamya bakaboneka bitanashobotse kandi ukamubatiza uyirangije icyo umusaba ni iki? Uramubwira uti tegura itariki we n'umukobwa cyangwa we n'umusore wawe nindangiza mbasezeranye. Nindangiza niba araba mu rusengero rw'iwanjye aho nyoboye kubera ko hari abantu yenda bababonye ari abakristo baba mu rusengero ari umukobwa n'umusore kugira ngo batazabona babyariye amezi atatu cyangwa atanu ndabashyira mu itorero aho biri ngombwa bagire gute basaba imbabazi itorero bababwira bati twaguye mu cyaha ariko ibyo gutwita babireke kuko gutwita si icyaha. Gutwita si icyaha, icyaha ni ugusambana. Basaba imbabazi ko baguye mu cyaha cy'ubusambanyi nibarangiza bakomeze imihango yabo y'ubukwe abana bacu tubashyigikire tubasengere impundu zivuge ibintu biryohe bimere neza nyako wa pasta. Urakoze cyane. Ubuse barabutse baje uyu munsi bari bateganyije
tuvuge yenda bavuye mu murenge kuwa kane w'icyumweru gishize yego nyuma yaho nyuma yo kuva mu murenge bagiye kwa pasteri pasteri umukobwa agize gutya yihaniye umushumba we cyangwa bwiye mama pasteri aramubwira yenda atinye kubwira pasteri w'umugabo ariko abwiye umudamu wa pasteri n'urugero nk'umubyeyi nk'uwisanzura ku mubyeyi kandi ubukwe bwari buri nko mu cyumweru gitaha apostoli Liliane uyu mwana w'umuhungu n'umukobwa nibaza uzahita basezeranya ba buri cyumweru kimwe kugira ngo bakore ubukwe kugira ngo basezerane mu muzi kuberako babibwiye mama pasteri na pasteri banditse kuri invitation baravuga bati itariki niyi ni mu muzu y'Imana yego noneho haburaga icyumweru kimwe icyo gihe uzahita basezeranya ngo ubukwe bubi ngo ubukwe bubi kandi ntibana batije mu mazi menshi noneho noneho tuvuge yari umugatulika reka ngufashe aho ngaho ndaje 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 bishop nuko uvuze ngewe ibyabaye kuri ngewe buretse buretse wishyukunga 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 buretse naka natubwira pose yego yego nge kugusubiza pose tuvuge aje ari umugatulika n'urugero yego yari gusezeranira muri gatulika cyangwa ni murangirika yari umwangirika ariko akenshi nka anglican cyangwa se muri ibisi ngo iyo ushatse umwatizo w'amazi menshi baraguha washaka ku mutwe bakawuguha aramutse aje aturutse murangirika n'urugero ntanze akaza atarabatijwe mu mazi menshi aburi cyumweru kimwe ngasezerana sezerane kandi yagenda bite atarigeze abatizwa ari kumwe n'umukobwa utabatije cyangwa bose batabatije cyangwa umwe abatije udatabatije yego urakoze cyane pasta kumbaza icyo kibazo rwose ibyo byo byose ntago baza uyu munsi bazakora ubukwesho yego kandi nubwo bazi uyu munsi bazakora ubukwesho byose birashoboka ubundi kuvuga ngo nahagarika umukobwa wanjye imbere y'iteraniro ubundi ngenda hagije kuko ndahagije njye imbabazi z'Imana ziteretse muri njyewe kubasengera nkabababarira nkababohora biri muri njyewe ntagombye guhabwa agaritorero ntagombye guhuruza iki ni cyongeye batabatije uhitamba amanuka nkabajyana kubabatiza ako kanya nubwo haba buri minsi ibiri nkamubatiza kuko biri ijambo ry'Imana bavuga ngo abazizera muzaba batize Yohana umubatiza akigongana na Yesu Yesu amubatiza aramubwira ngo emere ubikore kuko arije bidukure kugira ngo dusoze gukiranuka kose nange rero nta minsi nta nibihe bisaba kugira ngo batize babana nta gihe ntaga ntagaye nuko uhita mbabatiza namara kubabatiza abana narangiza nkahita mbafasha ibyo babura niba mbishoboye abana bagahita bakora ubukwe yaba aturutse muri katolike yaturutse ahandi hantu batabatiza amazi menshi nuko bimeze ngomba kumusezeranya urakoze cyane apostle tugiye kwa bishop Brigitte Mukanziga adusobane ko mbonye yashyugungaga cyane ati ahubwo reka ngiye mufashe reka ngiye ngiye umwuka wera kandi urabizi ngiye na apostle kubyumva kimwe umwuka ni umwice umwuka ni umwuka babyita bukwe na bwishwa cyane apo nani ariko nubundi uza abaposo kuko wicanye na poso kandi bishop na poso ntabwo ari kure cyane nibyo bikurikirana niki wavuga kuko nawe nagushyugurwa cyane ushaka gusobanura niki watubwira cyangwa wabwira abakunzi ba Kwizera Yesu TV bakwitegeje kuko ni ku isi yose ntabwo ari loko ni international TV hanyuma niki wabwira abakunzi ba Kwizera Yesu TV uyu munsi wa none wowe watubwiye ko utigiye byambayo nibiki byakubayeho Jewe nahuye n'umukristo wasengeraga mu itorero ntari buvuga ha bamaze guhagarika ngo bamenye ko atwite kandi afite ubukwe nko mu mezi abiri ari imbere bamenya ko atwite baramuhagarika kandi bamubwira ko adashobora no gukora ubukwe nyine urabyumva yahise abaruvumwa bahise baranamutunguye baramutunguye bamushyira imbere y'itorero baravuga ngo kubera yuko yakoze icyaha cy'ubusambanya gatwita ngo ntago bazamusezeranya bivugirwa imbere y'itorero birangiye urumva yaramaze kuba ruharwa yaramaze kuba igicibwa yaramaze gukorwa n'isoni nuko uvuga bari bamujugunye shitani kuzimu niho yaramaze kugera arangije asa kundeba ariko aza kundeba ayaranyumvisheho kwa rundi natwe nasezeranyije nyine wifite amezi 9 yego abarabimubwira umva utukira wasezeranyije umukobwa w'amezi 9 atwite amezi 9 yarafite amezi 9 none nawe bari baramuteye inda nawe bari bamuteye inda yari umurokorerega ibi none se tugomba dukorera abarokore ntabwo umuntu uri inyuma y'inzu y'Imana njyewe wumva ukuntu bimeze uri inyuma y'inzu y'Imana iyo kese ntabwo nayakira ariko uri mu nzu y'Imana kandi hari ibyo ngombwa bikugaragaza ko wabaye mu nzu y'Imana apotre yabivuze ubundi kigaragaza ko umuntu ari mu nzu y'Imana ni iki aba yarabatijwe ari mu nzu y'Imana aba yanditse mu gitabo cy'itorero nibyo yavuze ati ashaka umushumba kutamo buri aba pastor benshi bajyanye ibibazo n'abakristo babima n'amadokima
barayabima ibabima ibyangombwa ntabwo biba ntabwo babibaha tubwire rero nta musezeranye nta muhindi cyangwa ngo nta musezeranyije nta muhaye recommendation wumva ikintu abapastoro bavuna abakristo noneho urumva icyo gengewe nahise mumanura ndamubatiza wahise umumanura namubatiza ndamubatiza nduvuga ngo wabaye Filipo n'inkuni ako kanya naramubatiza nyine ndamubatiza ndangije ndamubwira ngo humura atwite ndamezi cye none uwo nguwo w'amezi cye ndari yaraje abatijwe undi yarafite amezi atatu urumva ndangwa ngo humura Yesu aracyagukunda n'ukuri kandi Yesu uracyari umwana w'Imana niba wizera ko Yesu yakubabarira ukabusabye imbabazi nange ndimo imbabazi zihesha abantu imbabazi aha tukiraho rero Bishop hari gihe abantu bahagarara ku mategeko n'imihango kandi Bibiliya ivuga neza mu Baheburayi bice 4 haravuga ngo imihango n'ibitambo ntiwabishimye data so rero abantu benshi bahagaze ku mihango cyane kuruta uko bahagarara ku buntu bw'Imana ku buntu bwa Yesu kandi Paul yaravuze ngo twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera nduvuga ngo ntabwo twakijwe n'amategeko mu yandi magambo y'itegeko iyi nyuguti yanditse umuntu afashe ikaramu akandika itegeko riba ryamaze kuba none ni iki wowe uwo mwana yaza kukuvukira imbere urimo urasezeranya nyina wari kubyifata mute Yesu we byarwaye n'ibintu byiza cyane byakuwa ari umugisha uzi kububyarira mu rusengero marayika w'Imana abayamanutse abayamanutse none se isena nyina baratuye nta cyaha bafite sibyo umwana avukiye ku ruhimbi uruhimbi rwejejwe uwo mwana se ahita yakirwa mu rusengero ahita asengerwa akakirwa akaba umumambure w'itorero uwo munsi ugakomeza gahunda zose ba reception zikaba ibintu bikaba byiza rwose nta kibazo iyi mihango re yitorero ngewe nyigarukeho pastor nyigarukeho iyi mihango yitorero izamo no gutenga nayo buriya no gutenga n'umuhango nabyo mukanya narije kubibaza n'umuhango mu bantu bashoboraga gutengwa yaba Yesu yarabyemera Petero aba yaratenzwe kera Petero baratenzwe uko mu bategaji ba mbere habagamo Petero Petero yakoze ikihe cyahari Petero reka nkubwira ikintu cya mbere muziho uzi ko burya Petero muri cyagiye bajya gufata Yesu Petero yaciye amatwi Yesu abwaga ati Petero ntongeye gucugutwe ariko nako ngize ambwaga ngo ntongeye kungenda inyuma yamujije ngo ntongere guca amatwi urugamba turwana ntabwo ari rw'umubiri yamuhaye romarika ariko ntabwo yigeze amutenga ngo amukure mu bamukurikirana yaramabeke Petero uziko Yesu yababwiye ngo nibikorera amabuye Petero ajye gufata ka umutegaje agafata akabuye gatoya nuko uvuga yarafite n'agasuzuguro noneho birangiye Yesu arababwira ati ayo mawe mwikore ni muyahindura imigati Petero yaje gusanga akabuye yafashe afite akagati gato katari mu muhazi nuko uvuga ngo Petero ntabwo yarashobotse ahubwo se ku nkoko yemereye Yesu aragari umwihaka ngo ntari umwihaka ariko ntabwo yigeze Yesu amutenga ese kuki abapastoro w'uyu munsi wa none umuntu akora icyaha agahita amutenga ariko buri uzi ko gutenga nashakaga kubabaza gutenga ubundi batenga umuntu biturutse kuki kuko abantu benshi basubiye inyuma ngiye nibwira ko uzara iyo umuntu ari mu gihano abafite agahinda kenshi nuvuga ngo abafite agahinda kenshi ko mu mutima mbese abayumva ibintu byaramuranye ni gute ubundi umuntu wamutenga mu itorero jyewe rero nigeze gutengaho Nigeze gutenga aho nabikoze rimwe kandi se kwasezeranyije utwite wate have wanze wumve itorero nyine ubwo rye urabizi itorero ntago ari ry'umushumba ni rya abakristo barahagurutse bati kanaka bati twamubonye yanyweye inzoga umwana ndamutenga yanyweye inzoga umwana ndamutenga ariko mu byukuri naje gusanga mwihanaho kandi ndi umushumba kugira ngo agaruke byantwaye imbaraga zikomeye ya pote byantwaye imbaraga zikomeye ndaramusuye umwana yaraguye umwana yaragiye kunywa ibiyobyabwenge umwana yaragize ati naramuhize nta babantu bose bo mu rusonyo njya guhiga umwana umwe nabuze amahoro nza kumva ko nakoze icyaha ndavuga ngo umwana wanjye muhungu wanjye ndagukunda kandi Yesu aracyagukunda ibi narabikoze ariko nabikoranye kutabasha kubasha kubijera ko kanya kubera amajwi y'urusengero ariko ndajya ngo nkubwire ugaruke mu murimo w'Imana umwana ndamugarura ariko mugarura noneho yaraguye kurenza
ibyo namuhoye bivuga ngo rero abashumba twagombye ahubwo kubafata bari abana tukabakiza bakiri mu rusengero ukiraho rero bishop duhita tujya no kwa apostolirani gyewe kera nkiri umudivantiste njya gukora ubukwe mu badivantiste badutegetse ko umukobwa ajya gupimwa inshuro eshatu kwa muganga azana urwandiko nuvuga ngo kandi iryo vuro ni ry'abadivantiste n'ubundi ntabwo ari Faisari si kwa nyirinkwaya ntabwo apimwe iki bapima yuko atwite nta mutenda ntabwo ari kwari vierge nuko terwe bapimaga ko adatwite so rero urumva none so gutwita inda yakwinjira utabanje kuba divierge niba banze bapima icyaha ubwo kwetwe banze bapima icyambanye kwa sambanye ndo kuvuga ngo basanze atwite icyo iyo baza gusanga atwite icyo gihe twari kuba tubanje twari kuba turetse kubana bari kuba baretse kudusezeranya hanyuma tujya iremera hari aho bita kuri apaperi niho hari ivuro ry'abadivantiste ndabyibuka neza icyo gihe yayipimishije inshuro eshatu zose kandi twarajyanaga hanyuma mushumba yandikaga urwandiko akarwandikira muganga muganga nawe yamara gupima umukobwa agateyongera akandikira muganga rwa rwandiko rugasubira ku mushumba aho ivuriro ryari ry'itorero ni ry'itorero urumva ko umuntu atagushaka yavugana na muganga akavuga ati iriyana aratwite none aho icyo mbaza mwebwe uyu munsi wa none umuntu aje akubwira ko ari umusore n'umukobwa cyangwa se umwe aje akubwira ko babana uzabasezeranya ute umukobwa umusezeranya ute n'umusore umugabo n'umugore umugore n'umugore umugabo n'umugore babana basezeranwa bate kuko tuzi uko umugore n'umugabo umugore ngo ataba ivara riba yeye binyuma umukobwa ivara yo gutengwa cyarangiye se kirangiye cyo gutenga ubwo mbarije hamwe kujya ngo ndi mushaka mwese musubirize hamwe ngo umugabo n'umugore ngo bataba ngo ntago icyo kibazo nyumvishe neza umugabo n'umugore iyo basezeranwa babana cyangwa se barabyaranye umusore yarateye inda umukobwa abashumba benshi bashobora kubabwira ngo murasezeranwa nk'abantu babana hanyuma icyo gihe umva hari ndahira byite kandi gira ngo bitubaze ariko ariko ndahira wa mushumba abantu iyo babana baratenzwe na baba pastoro babandi bazi gutenga nge ntabwo ndi muri abo ngabo babandi ngo bazi kumenya yuko umuntu atwite bakamutenga ntibamuhe kwihana ntibamuhe umwanya wo kwihana ahubwo agahita bajugunyira shitani babajugunyiye shitani ariko nimuvuge gutyo noneho nyuma rero bakazagaruka bati rwose tuje kuba mu nzu y'Imana nyine barakirwa ariko bisho tukiraho wowe na Apostle Liliane dutanga itangazo kuri Kwizera Yesu TV ngo abantu abakobwa muri hanze y'igihugu abari Burayi diaspora abo mu Rwanda Apostle Liliane na Brigitte biteguye kubasezeranya. Ye niteguye kubasezeranya ni baze mbasezeranya. Ahubwo bazaza byaje. Imana igumugisha. None se ubu dufatira abantu mu karengane. Yo gusezeranya ira ipasi tujya kirimo yatunga. Oya wambereza ko umuntu ugiye gusezeranya rwundi. Bisho kuri gitere ndabona bwambaye nisa. Cyane rwose turabasezeranya ni baze uri ku isi yose, uri muri Afurika, uri muri uru Rwanda, wahuye n'icyo kibazo yari mu nzu y'Imana. Niba atabatije ndamubatiza ndabyemerewe narimitswe na uze mbona abantu bavanga ngo bapotre abo ba bishop nabahehe naba Yesu yahamagaye naba Yesu yahamagaye aho rero ubwo nuvuga ngo musubije ku cyo gusezanya umusore n'umukobwa akagira akantu gato ya pastor agatimba uyu muntu watenzwe muri rwa rusengero rw'iwabo ahantu avuye bakaba bari baramukize inyuma y'itore bakamutengera ku gatuti ngo yaratwise ngo yagize gutya twe turamwegera cyane kuko baba baramukomerekeje turamwegera cyane tukamuha ibihumuriza kuko harimo abusanga baranze abashumba bagira ngo abashumba bose ni kimwe ureke iki kiganiro dushobora kucyita ni murebe abashumba basezeranya abakobwa batwite ngaho re sinago ntabwo nzi heading yacyo icyo bashaka ari cyo bacyitaho kuko nta uri we yambeshyeye ndi kuri kamera ndimo kurebwa n'isi yose ibyo mvuga nta muntu urimo kubimvugiramo kandi ntabwo naguye ndumupagani numvisha amava ngo bari abadamu baraguye ntabwo naguye ahubwo ikibazo turiho abantu bakeneye kugira imyumvire abantu nibagira imyumvire ariko ubundi ko ari byo ndimo kubwira itangazamakuru ritandukanye murumva gusambana n'inda si ibintu bibiri bitandukanye gusambana ari ugusambana ntutwite
hari no gusambana ugahita utwarinda ugatwarinda byanze bikunze byose ni ibintu bitandukanye ariko byose igisubizo nukwatura kugomba kubabarirwa nkagikova ngo ese nukwanga urashaka imbabazi kuruta ibitambo yes ndashaka imbabazi kuruta ibitambo ese apotre we wari wasezanye umuntu utasabye imbabazi imana abibaho sahubwo nayo nabona gukinga yabyanze nange ntabwo namusezeranye ntabwo nagusezeranye okay murakoze cyane twihuta noneho tujye kukandi nange kukubwira ikintu cy'umuntu natenga ngiye yego nge hari umuntu natenga eh umuntu watumubwira umuntu natenga no umuntu ushaka gusenya umurimo w'Imana gusenya umurimo w'Imana gusenya umurimo w'Imana ubiba amacha kubiri mwitore ubiba amacha kubiri mu rusengero kandi bene abo nibo buzuye muri ibisi ubiba amacha kubiri mu rusengero wigereranya wigereranya akazana impaka ndende mu murimo w'Imana ariko ubonawe ubonawe nubwo twamutenga hari step ya mbere ibanze hari kumuganiriza harimo byiciro urabanza umuganiriza njewe niko nkora muganirize muri biro turi babiri mubwire ngo dore uko ibintu bimeze gutya na gutya urasenya umurimo w'Imana ikindi cyakabiri yendurazana ibi nibi byakajagari mu nzu y'Imana harimo nabantu bashaka kugira amako mu nzu y'Imana si igitangaza arazanamo ibintu byinshi uwo mwegera umuganirize nawe hariho gukira natabasha gukira njyewe ndamutumiriza njyanama y'itorero uwo twatenze yarenze aho Brigitte njyanama y'itorero yicare mvuge no uyu wigeze gutenga sa apostle Brigitte mba nkubwire nyako nsho kuganira byararenze uramuganirije njyanama irarenze birarenze ndetse ni inama y'abakristo mu rusengero Kwabizuka tuye dinama ya Kristo yigabura rirangiye cyangwa ritarabo. Inama ya Kristo nabwo birarangiye. Nabwo aranza bayikagarara mu rusengero. Uriya muntu bisaba yuko hagarara imbere y'itorero. Ukamushyira mu gihano cyo kuba yicaye akabanza kigishwa, akaganirizwa, akabanza gasubira ku murongo. Kuko ushobora kuba wigisha ukavuga iby'agakiza, wakavuga ati ntago arati bijya umushobora babwira ntago ari cyaha. Akongera akavuga ati ibi nibi. Ukazana azanya amacha kubira mu rusengero. Uwo muntu rwose, uwo muntu we ntago twajya imbizi. Uwo muntu rero nawe niyo yagiye muri uwo mugayo hariho guhora nabwo umwegera nk'umubyeyi umuba hafi ariko umuntu watwaye inda ngo yaguye muri accident araje ararira ati mushumba mbabarira mbabarira jewe rwose aho twaharenze isi yose nibyumve ko nje icyo iyo myumvire nje narayitambutse na apostle Liliane aragira ati uwo gutengwa ahubwo nutandukanya ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana n'ukuri noneho twihuse rero turenda gusoza ni gute Bishop Brigitte niho mpera imyambarire urabona uko umusatsi wawe ukoze hari abantu batemera umusatsi wawe hari abantu badashobora kwemera iyo misatsi yanyu uburyo ikoze ku mutwe eske kudefiriza biremewe mubifata mute hari umuntu ushobora kugucira urubanza abona uwo musatsi wawe uriya ni bishop nyabaki bishop ukora umusatsi kuriya bishop washyize za tiro ku minwa bishop wambaye amaherena uriya ni bishop nyabaki icyo kintu akivuga hiki mana tugirire neza reka ngubwire ubundi twebwe bose ndahakora ubundi abo Yesu yahamagaye bari international bari mpuzamahanga kandi reka mbanze nkubwire niba Brigitte mfite itorero Power of God nzakira umunyarwanda nzakira umurundi nzakira umunyamerika nzakira umufaransa abo bantu bose bambaye bitandukanye bisiga bitandukanye bahumura bitandukanye wowe rero ukireba ku myambarire ukareba ku misukire y'inwere ukareba ku matentire ukareba ku maruja revu wowe urasigaye sinzi nivuga butumwa ryawe aho urimo kuryerekeza kuvuga ngo Brigitte ngo asutse inweri ngo yambaye mini ngo yambaye amaherena ngo yambaye iki usiko ipfa kubitanyambitse ubusa itanyambitse ubusa itanyambitse ubusa reka ugire pasta none se ubu ntitugenda muri isi abantu ntibatubona none se twihisha abantu ntabwo twihisha abantu ni ukuvuga ngo hari n'igihugu uzageramo ugiye kuvuga ubutumwa cyangwa unagituyemo uwo mwenda ugera ku birenge ntuwubone hari igihugu utabonamo igitenge ndabeshya se ugira ngo apotre tugiyeho Bishop Brigitte ugikomeje Bishop Brigitte komini mini tuzi yuko ari akantu k'akajipo kaba kagira hejuru y'amavi uyu munsi wa none uramutse wambaye mini uri bishop
abasore bakakureba bakamira amagoti niko babivuga ese umusore wagutereta wamusubiza nabi cyangwa wamusubiza neza kuko wamaze yamaze kureba amaguru yawe yayakunze yayashimye intege zawe ni nziza icyo gihe wamufata nk'umupagano guterese cyangwa wamusubize wamufata uti pastor mini sinzi uko wayumvishe ntago minari gera heju yamavi buri wese yambara mini bitewe nuko ayishaka ariko njewe ntago nakwambara mini geze heju yamavi nge nakwambara iri hepfo yamavi kuko ndu mutambye kuburyo amavi atagaragara amavi ntago agaragara ariko nta nubwo bivuga ngo kuko ntambaye nkiyikanzu bona nambaye geze ku birenge ngo bivuga ngo ko nambaye ijipi igeze hagati mu maguru gutya ku kuguru ngo biravuga ko nabari munyabyaha habwa ari umunyabyaha niho hahanda abapastoro bagushije nanone abakristo mu itorero ngo umukristo yaje yambaye ngo ijipo ngo iyo jipo n'imini ngenza imaze no kubona ko abapastoro benshi ntibazi imini ntibazi n'itari imini abonije umwenda utagera ku birenge yose akayita imini aho naho nibasobanukirwa hari igihugu uzageramo pastoro wowe ugiye kuvuga ubutumwa cyangwa ugiye no kugituramo ariho Imana iguhamagariye ukahabura cya gitenge bakumenyereje aha aho ugasanga yaje gusenga bishobije iyo yamara yagakabutura kagera hano ugasanga arimo yaje gusenga bari abanyamerika baza bambaye dupantaro ese Joyce Meyer ntabwo ari umukozi w'Imana Joyce Meyer ntabwo ari umukozi w'Imana ninde wambara neza nkawe ninde wambara neza nkawe ariko abantu nibave mwivuga butumwa ryo kugiye cyo kuri 20 cyo mu kinyeja cya 20 abantu barabona ibintu nibabite aho babigurirwa ari abantu bahamagawe ahamagarirwa ahantu iyo ngiyo iyo ntazi yariyo noneho reka tugaruke urabona iminwa yawe na posteri yani mwese iratukura ntabwo gutukura ntabwo iminwa yanyu yavutse itukura biragaragara ko ari utuntu mwasizeho ibyo bintu musigaho hari umuntu ushobora kuvuga ngo ariko bari abadamu bisize mu korogo ku minwa ni ibintu bito ibiriya bintu bisize ni ibintu gitondo nasize ruja revre ngiye kuza ngiye ruja revre ntabwo nyiza na nyiri ntabwo wayimenya kuko ntabwo ari byawe uri umugabo ariko ruja revre iri mu bintu byitwa kudekora umubiri ni decoration n'ubwiza bw'umugore n'ubwiza bw'umugore inweri n'ubwiza bw'umugore ariko ubundi muzi natirere usokoza ikaba nka kamburaya cyangwa urwiri uziko isokoza igonye kazamuka kangera ikagwa ikakubabaza ikamusetakano nyakuba bishop nigize kujya gusengera hano gucya nigize kujya gusengera abanyamerika barimo barakureba nigize kujya gusengera hano none amaze kujya kuhasengera nari nogushe kupi noneho kupi yanjye irimo na tentiri noneho ngenda iranambira rwose noneho ngenda nayishokoje ari nabwo nkiva muri saro ndagenda ndasenga noneho niyicarira inyuma ko njye nkunda gusenga noneho nayicarira inyuma noneho hahita haturukamo umukobwa hakurya arirasa ajya mu mwuka uriya ntabwo hari umwuka aragenda aritigisa arangije ngo uve icyo umwuka avuga arazanyicira kupi ngo Imana ngo ibirabyanze ngo Imana ngo ngo ntabwo ibyemeye nta nubwo azi ibyo ari byo nta nubwo azi uko byitwa ngo Imana ngo ibirabyanze ngo Imana ngo ntabwo ibyemeye harongera haturuka undi hakuno ngo umuko witeka avuga ngo uyu namumenye kera tekereza ubuhanuzi buhuje ari bubiri ntabwo mbeje amatinya Imana ngo uyu namumenye kera urumva ko wawundi waje kumuhanurira yaranze noneho wawundi nawe ahanura ambonye gutyo gusa ahita azarahanura ngo banze gukorera Imana ngo natwara ngo umwana we w'umukobwa ngo ndamwisubiza kandi nta mwana w'umukobwa ngira ngo ndamwisubiza ngo wanze gukora Imana kandi urapoze ndapotire naraye no mu butayu cyangwa naraye no mu masengesho ngo wanze gukora Imana ngo ndamwisubiza reka mbabwire bantu mudukurikiye bantu mutwumva niba ibintu utabikunda bitakubera adafite amafaranga yo kubigura atazi aho bigurirwa utanabikunda mu mutima wawe ukumva ntubikunda ikintu umuntu adakunda kikaba cyakubera ko ukumva utagikunda yego ni ukuri wihita uvuga ngo ni icyaha wihita uvuga ngo ni icyaha kora ibyo bikugendekeye kandi reka mbabwire ikintu ushatse kuza kuvuga kuri ba bantu twasezeranyije kuri ya kwa gutenga kuri bya bintu byose wagiye utubaza umuyobozi ni mwuka wera noneho apostle ukiri aho yego ubu abantu bashobora kuvuga bati twabonye apostle kuri Kwizera Yesu TV tujye gusengera ku musozi w'ibyiringiro cy'imisagara kwa apostle Liliane bazaza bambaye ipantaro abadamu abakobwa bazaza biyambariye ipantaro bazaza biyambariye utuntu tw'utumini icyo gihe ntabwo uzabyigishaho uti umwambaro mu kwikristo akwiye kwambara gutya ntabwo uzabyigishaho njyewe gusa nakora ateraniye iwacu
uracu n'utana hati abana uzahaje ngiyewe ntago ndimo kubwiriza iby'abatayiri bakoze cyane ntago ndimo kubwiriza iby'abatayiri bakoze ntago ariko Imana yampamagariye umutayeri n'umutayeri na apostol ngiyewe ndi ntumwa ntago ndimo kubwiriza iby'aba umuganga ya doze bamwe ibyo umutayeri ya doze n'ibyo abandi bantu bikore n'abandi bantu bambaye nje ndimo ndavura umutima ariko niko bimeze reka nkubaze pastor yego ayo matorero abihagarika waruzi ko banga kutwakira ngo dufite inweri n'amaruja revure kubwiriza mu nsengero zabo twatega ibitambaro tugakura amaherena tukoze iziruja revure tukagenda tukabwiriza yo bakatwakira urumva bakagira ibyo nkubwira na byambayeho bare urazi ko batakira ngo abantu bameze nkangi ubrigitte mureba kuri kamera ariko nagiye yo mfite coupe nkuko apotre abivuga njayo nteze igitambaro cya bubu nambaye bubu igera ku birenge izi nzara nazi hanagwe ruja revure nayihanaguye narabwirije ndahanura ndarondora abantu barafashwa abantu buzura mwuka wera ese ibyo bintu ni mu bisesengura byabaye mukabisesengura urumva badafite ikibazo mu myumvire urumva atari imyumvire ibishe kuki nari kujyo meze nti bafashwe ariko namara kubihisha ngiyeyo bagafashwa ibyo bintu koko bantu b'Imana shuti z'umusaraba bantu ba muri 2020 mwahinduye imyumvire kugira ngo babashe gutera intambwe bazakira umunyamerika bakira umufaransa bakira umuhorandi bakira ibyo byose kuko aba bashumba bayobora gutyo barerekera kandi bamaze kwica abantu mu mutwe ni barabije barabangisha mu mutwe twegereje gusoza hari cyo nshaka kubaza apostle Liliane ejo abantu bazavuga bati apostle mukabadegera Liliane yarashatse ubwa kabiri ndabizi neza n'inyamakuru njya mbibonaho ubunda posoriria kushaka ubwa kabiri ni icyaha cyangwa si icyaha gushaka ubwa kabiri gukora divorce ukongera ugashaka biremewe ntibyemewe gushaka ubwo nimbo bivuze neza ko waruvuze ngo gushaka ubwa kabiri ari uko umuntu ashaka yikingiye ubwa mbere akongera kikingira ubwa kabiri ubwo ngubwo ntago twari tubisobanukiwe ariko ngiye kukubwira ku kintu cya divorce divorce ntabwo ari icyaha divorce si icyaha ntabwo ari icyaha ntabwo ari nziza kuko haraho bibiliya igenda yivugaho rimwe na rimwe gutandukana ariko divorce ko yabayeho umwana niwe kumvikana umugore akamutumvikana umugabo akamutumvikana agatera intambwe ari we nyirabayazana cyangwa se nabwo atera intambwe bibiliya ivuga ngo nyirabayazana bizana niwe uzabona ishyano wananiye kumvikana n'umugore niwe wabizanye kugira ngo ubwumvikane bubure divorce iraruta kwiyahura divorce iraruta kurwara pressure wananiwe kugira amahoro no gusinzira umukozi w'Imana pahuro yarabyanditse mu bakora into ba mbere ibice ndumva ari 7 murongo wa 15 yanditse ngo iki yaravuze ngo yavuze ku bantu batandukanye cyangwa se kutandukana arabanga ko uri wawe ushaka gutandukana ngo natane aho kugira ngo abane n'umuntu utizera abane n'umuntu utamunogeye utizera yaravuze ngo mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore yego niba ushaka niba ashaka gutana atane mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ntabagihambiriwe ariko nkibaza nkawe uri apostle yego uyu munsi wo none usezeranya kwanza barahera mu murenge barababwira ngo musezeranye iteka ryose ngo tuzabana nk'uko twabyiyemeje nk'uko abategeko ya Repubulika y'u Rwanda cyangwa igihugu runaka abiteganya hanyuma bahava bagahita berekeza mu nzu y'Imana iyo basezeranya ubahesha umugisha wo kuzabana akaramata eske iyo bajya gutandukana izo divorce zituruka kuki ni karande na urukundo ruke bituruka he n'ubunyenda ni bwo bwaturutse kuwundi bigenda bite icyambere ni satani kuko ni gutandukanya abantu satani rayo yaje n'umunarirwa kwihangana kubera ko kubaka urugo mu rugo rwubakwa ni ibintu bibiri icyambere cyubaka urugo no kwihangana icya kabiri cyubaka urugo ni mbabarira mbabarira bivuga ngo mbabarira wakosheje utanakosheje kwihangana umuntu yariye byinshi yariye na bikeya kwihangana wamufasha agira atya cyangwa agira atya kwihangana na mbabarira iyo byabaye mu rugo rwanyu divorce nta hantu ituruka ariko hari abagabo badatunga mbabarira hari abagore badatunga mbabarira hari abagabo badatunga kwihangana hari n'abagore badatunga kwihangana akaguhoza ku nkoni
guhoza ku nkeke mwaryama akazana amamoko muri mu buriri mwaryama akavuga ko iwanyu mutera umwako ibibazo bikavuka nawe urabizi ko byabibaho bitandukanye ukazasanga umutima warabyimbye wajya kwa muganga batarwaye peritasiyo cyangwa warangiza abarwaye peritasiyo bambabarire ntabwo mvuze ko abayirwara bose ari kubera ingo ariko kenshi na kenshi ibyo bikunze kubaho ikindi yarangiza ukajya kubona ukabona umwe yafashe icyumba cye ndafashe icyumba cye hirya ukumva ngo umugore yimanitse mu mugozi hirya ukumva ngo umugabo yiyahuye muri nyabarongo cyangwa mu yindi migezi cyangwa ngo yanyweye za kiyoda n'ibindi bintu mujya mu byumva aho kugira ngo wiyahure kubera urushako rekana nawe mureke ugende ubeho wenyine ubeho utuje mutandukane nimumara gutandukana ahubwo agira vumbaze kuri wawe ndoboze gutandukana nawe cyagenda bite reka tubaze Bishop Brigitte yego ni Bishop numushumba w'itorero Power of God Bishop Brigitte divorce urayemera ko umuntu ashobora kudivorusa akongera agashaka ko hari amatorero amwe namwe atemera divorce ara ushobora kujya rwose wa divorce muri urwo rusengero ukazarinda usaza batagushyingiye utabonyemo no gushaka kereka muri vuyemo mukajya kwishyingira Bishop Brigitte gushyingira uwatandukanye biremewe wabikora cyangwa wowe birabutse bikubayeho urumva wa divorce cyangwa wakomeza ukihangana reka manze mvuge kuri nge no nongere kuri bariye yego yewe ntabwo birambaho sindaba divorce ariko nkurikije uko isi meze n'imyumvire muri njyewe hanagaruka no ku ijambo ry'Imana kuko Mose yajyaga avuga buriya Mose w'uyu munsi nabashumba ndetse araho usanga Mose w'uyu munsi ashaka umucamanza yego kuko aravuga ngo numufata numufata yasambanye umusende sebyo uko gusenda se siyo divorce y'umuntu niyo divorce niyo divorce icyo giye nuko icyaha cyariho cyari gusambana nta bindi byaha yenda byari biriho bigaragara mu gihe cy'icyo gishye rero mu ruhande rwanjye ntabwo numva nshobora gusporta umuntu ushobora kunaniza ubuzima bwanjye oya aho kugira ngo njyewe mbashe kuba nahura n'ubuzima ntabasha kubamo umuntu abe yakubwira amagambo agukomeretsa yihohoterwa nubwo ntarahura nayo ntayaza ariko mpura nayo mu bakristo ba nshumbye mubonakira mu ngero nyinshi zitandukanye nuvuga ngo nawe divorce urayemera njye divorce ndayemera ndayemera kuko mbonye abantu benshi banze gukora divorce ibibazo byarahereye kera ugasanga ari inzu umwe yicundi aho kugira umuntu yicundi kuki badatandukana haba habaye nanone rero kuba utumva ko divorce yaba nanone ndacyagaruka kuri ya myumvire ya kera na kare none se reka mbanze nkubaze sibyo yego Vashiti ntago bamusenze baramusenze ntago hinjiye Esther none si asi divorce ni divorce yabaye ni divorce ahubwo abantu ntabwo baramenya divorce iyo mu gihe cya Mose no mu gihe cy'abatubanjije uko yavugwaga ko ari ugusenda uyu munsi njyewe bitagenda neza ndamutse bitemera ariko biremera uyu munsi njye birimo kwemera biremera ariko biramutse bitemera nayikora wayikora abayikoze nibatinye kunyegera ngo ndabasezeranya urabasezeranya ndabasezeranya aha none so nuvuga ngo abadutega amatwi mwese abatwitegereza mwese hari insengero zitemera gusezeranya abadivorce apostle Liliane witeguye gusezeranya abadivorce na kubyitegura ndabasezeranya hubu ako je na nabasezeranya Bishop Brigitte witeguye gusezeranya abadivorce oya nge na nabasezeranya nyinese nko mu rusengeri wanje ndamufite aho zari n'umudivantiste yakoze divorce yari umudivantiste kandi n'umuterankunga wa korali yanjye afite n'imirimo myiza namusezeranyije kandi afite urugo rwiza barabyaye bamerewe neza amen akose kuki utamusezeranyije nawe kandi umuteye ibyabya byo kujya gusambana none se aramutse amuzanye badasezeranye si ubusambanyi barimo ari ikintu navuga gitoya yego ndabwira abantu badukurikiye cyangwa batwumva divorce ntago ari ishema divorce ntago ari ishema ni byiza kufata urugo rwawe ukarukomeza kuko ntabwo ari ishema ariko iraruta kwiyahura no kwicana no kubyimba mu mutima ngo ube waturika ntabwo ari ishema ngo uvuge ngo ngiye ngo naguta ngo ngiye ngo nakureka ngo na divorce ngo n'abapasiteri babivuze no divorce ntabwo ari ishema
ariko twavuze kwiruta iruta kwiyahura iruta yego bivuga ngo wayabaye horero ka kumucira urubanza reka kumucira urubanza nta garugange wamurushiye kuba wowe warucyo kibazo ariko pastor muri iyi mirimo dukora y'igishumba urazi ko duhura n'abantu dukora za counseling nyinshi uzi ko umuntu akugeraho yakubwira ibibera mu gitanda kiwe ibintu akubwira adashaka kujya kubwira ribu adashaka kujya kubwira polisi ariko kuko uri umushumba we akakubwira ibintu bibera mu gitanda kiwe ukabyumva kandi ari wowe mujyanama we ukumirwa ukavuga ngo ariko semana uyu muntu azaguma muri ubu buzima kugeza ryari ese wowe mushumba abwibyo bintu urumva wamubwira ngo kumube muri ubwo buzima umuntu baramufatiraho umuhoro umuntu baramufatiraho inkota umuntu hari nuwo njewe nzi wahuye n'ikibazo ntabwo ndi bukivuge kuri kamera hari uwo twigeze kuganira umupasiteri umwe ku kiganiro kimwe na mwaragikurikiranye mwarakibonye ni ku kinyamakuru kimwe mwarakibonye noneho umunyamakuru aramubaza tese nyakubaha bishop ubana n'umugore wawe ugasanga yashyize umuhoro mu cyumba ku musego ukazawubona kabiri gatatu umuhoro umwe muhoro w'abantu nawo mu cyumba ngo ingo na usengera ya usengera none apotre uhuye na kese buri za counseling dukora umuntu akakubwira atumbwanye twe tugiye gukora imibonano bitsina arangije njya minzara sibyo andya minzara akanabikwereka uko abashumba turabyereka ibyo byose ngo amugira namake iyo data we urumva ibintu abantu bafite nigira ngo mwabisengera wabisengera inzara inzara wigeze wumva inzara wumvishe isengesho ryumisha ibisebe bakunze bakwizera Yesu TV rero turi kumwe na Poso Mukabadegeriliani na Bishop Brigitte tusatiriye umusozo nimero zabo muraza kuzibona kuri ekara ziraza kujya kuri ekara turazihereza turazitanga bazikire kuri ekara Poso Liliani aka kanya amatorero amwe namwe cyangwa amadini amwe namwe twabonye yuko adasezeranya abakobwa batwite kubera yuko bakoze ngo icyaha cy'ubusambanyi icya kabiri tuganire ku kintu cyitwa imyambarire icya gatatu tuganire ku kintu cyitwa icya gatatu tuganire ku kintu cyitwa gutenga apostoli Liliani turimo turasoza ni iki wabwira abantu bakwitegereje ku isi yose kuri Kwizera Yesu TV wababwira iki ku myumvire imwe n'imwe iri ahantu hatandukanye mu matorero n'amadini atandukanye gutenga kudasezeranya abakobwa batwite so ibintu bitandukanye urakoze cyane mu minota 3 urakoze cyane pastor yesa guhumugisha ibyo byose wavuze ndagira ngo abantu boroshye mu mitima kandi bemerere mwuka wera bere ubumuyobozi nta bemerere mu mwuka wera ayobore ikindi cyongeye abantu bari kugendera ku butumwa bwo mu mwaka wa 30 ahubwo bagendane n'iki Imana ivugana nabo muri iki gihe ikindi kintu cyongeye bareka abantu bagira umudendezo mu nzu y'Imana bagira umudendezo mu nzu y'Imana we kumuremereza ibyo nawe utashobora we kumuremereza ibyo oya nabonye bamwe bandika ngo hari abadamu baraguye ngo nabapaga ntabwo turabapagana turakijijwe ahubwo twe batuvuga ukuri niyo mpamvu nushaka kugira ngo ukurikirane ibintu byinshi uzajye kuri chano yanjye yitwa Apotre Mukabadege Liliane official barayikuzamurira Apotre Mukabadege Liliane official uzajye ukore subscribe uzakora Apotre Mukabadege Liliane official baraza kuyikuzamura uzabona ibintu byinshi uzabona umuhamya bwacu bwaho twatambutse uzabona inama tuguha ikindi ni nimero zacu za telefone baraziguha kugira ngo ubashe kuduhamagara tukugira inama niba hari n'ibibazo cyangwa ibindi bintu ushaka kutubwira ube waduhamagara no ushaka gusezerana atwite uwo badi wadivurusheje apotere yiteguye kugusezeranya na bishop ariko ngira ngarabyemera naza mugira inama reka nkubwire pastor mube hafi tumufashe nasomye ijambo ry'Imana riri muri Yohana ibice 9 Yesu yahumuye impumyi ayihumura hari ababishaka hari n'abatabishaka bayisunitse hari no ku isabato abafarisayi n'abanyamategeko bose bari bahari ntabwo babishakaga ariko Yesu arabikora yego ni ukuvuga rero twe ntabwo dukora ibyo abafarisayi bashaka cyangwa ibyo abanyamategeko bashaka oya turakora ibijyanye n'umuhamagaro nuko Yesu ari muri twe kandi yaduhamagaye ndabasezeranya yego
kandi ndabaseza narimitswe ndabyemerewe ndabyemerewe narimitswe ndi bishop nasutswe amavuta sinanaryiyise hari wabavuga ngo twabikuye hehe icyambere biva kumuhamagara reka mbasobanurire icyambere mbabwira aho twabikuye ubanza biva kumavi no gusenga imana ikakwemerika guhamagara yaguhamagara nawe ugahamagara baza kukwimika kuko yaguhamagaye nabo bahamagawe bikabera kuri bose babireba abashaka no kubona ko nimitswe ngiyewe ngubwire bajye ku kinyamakuru nyarwanda ngiyewe rero baransangayo twose ntabwo nemeraga ntabwo nemeranyaga nabavuga ko badashobora gusezeranya abakobwa batwite noneho bwo musobanuye ko mubanza kubahagarika bakihana babanza kwihana bakatura bagatubu ahubwo noneho nshashimira bako dushoje utavuza gatimbo ariko ari ahantu uvuza tutavuze ntabwo twavuze ko tubahagarika ahubwo baza barahagaritswe hanyuma mukabagira inama bakihana bakatura bamara kwatura ariko guzikari n'abazira yuko batateze ahubwo guzikari abazira ko batateze n'ibitambaro ibyo binura ibyo byose rero tuzabigana mu kindi kiganiro cy'ubutaha reka dusabe Bishop Brigitte nawe dusengera dushyira imbere y'Imana kubw'umuhamagaro Imana yamuhaye turashimira nyakubahwa Apostle Mukabadegeririyani ku bwitange bwanyu ikindi kandi tumenye yuko mufite na cano yitwa Apostle Liliani Mukabadege official barayizamura Imana iguhe umugisha tuzatuyireba nayo turashishikariza abantu kuyireba hanyuma Imana iguhe umugisha ikindi ubwo babyumvise abakobwa batwite babyumvise abadivorce biteguye kuza ku musozi w'ibyiringiro no muri Power of God bariteguye kuza ndizera yuko mwebwe mutazabasubiza inyuma ahubwo ari uguteza imbere umuryango nyarwanda Imana ibahe umugisha wadushyira imbere y'Imana mwari kumwe na Pastor Nyonzi Makorode Mana Isaka na yako na Abrahamu Imana ikomeye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru Imana yaturinze kandi katugirira neza turagushimye ko waduhamagaye tutahamagawe n'abantu abahamagawe n'abantu ntibabasha kuvuga ukuri kwa Yeruye ariko abahamagawe nawe Uwiteka Imana nyiringabo baravuga aka kanya rero Kristo reka abantu bagubwe neza reka batwumva bahabwe umugisha reka bari bazi ko nta cyerekezo kuko babonye icyerekezo umva mitima yabo inezerewe abantu witeka Imana nyiribishye harabari hirya no hino haravuga ngo twahungira twakwerekera he ariko Imana nyiribishye nibahabwe ikaze nibahabwe umutima utuje kuko witeka Imana bibutse mu gihe nk'iki ngiki nuko rero data wa twese niduhabwe umugisha nabo bahabwe umugisha uburinzi bw'Imana bube kuri twebwe icyubahiro cy'Imana kibe kuri bose uwo ni Yesu dusenze twizeye Kristo mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha yari Apostle Mukabadegeririyani Bishop Brigitte babatumirwa na Pastor Nyonzi Makorode ku bwa Kwizera Yesu TV iyoborwa na Muzehe Bishop Kanyabigega Silas Dr. Imana ibahe umugisha reka tubabwire ngo mushishikarire gukora subscribe kandi muzabona byinshi mukora share kuri bagenzi banyu subscribe ni ngombwa ukuyikora urabuteza ivuga butumwa imbere kandi Imana iraguha umugisha Imana ibahe umugisha telefone z'abatumirwa bose ziraza kujya kurekara muraza kuzibona mu izina rya Yesu Shalom shalom amen.